Yewe vipi mwana? Meze bite se? Nari. Neza se? Nari. Umuntu wa mu boss cyangwa se umuntu yamubona no? Yewe nanjye niwe nari negereje. Urashaka gusaba akazi hano bro? Sha ubwo nawe hari nyine nanjye nari reka mbe nicaye dore dutegerezanye to. Ese witwa nde mwana? Ya mubi cyane bro. Kandi rero bahita Mary Bad. Bad igihumbi. Ninde? Bahita Mary Bad. Mary Bad. Si umuposta aradutagaho ryarira. Nta simbizi. Nanjye nkubona mu makaritsiye tu. Kandi bo nditarasiye. Ujya mbona yo? Ni hano kabisa ni inaha hano hafi. Sema wareka se twibanira. Je mba hano hirya mwana mu kageto. Ariko izo rengo ndera zo kubana nawe ntabwo zava muto. Ntabwo zava. Nyamara wareka tukibanira. Ndabona ubuzima ni ubwo se ushoboye iki? Ntacyo nabona nagishobora. Iyo wabona wagishobora. Mani ko ubundi nta muntu ujya upfa kubana na mubi cyane. Nta muntu ujya upfa kubana na mubi cyane. Ndabona ukiri idage mwana uracyafite izo kwivuka iwanyu. Aya. Wareka tukibanira kuko niwe ndabona ubuzima n'ubundi ari bumwe n'ubundi twawe yanduye. Ubuzima ni bumwe ariko ntabwo turi bamwe. Kubana nanjye uzi ibisabwa se? Uko bikomeye ariko kuri njye biroroshye. Nagerageza ntacyo byaba bikomeye ntacyo washobora kwiyahura, washobora kwizirikaho ibiturika, washobora gukandagira mu mazi abiri. Mama, ibyo byose ntubishobora, uzaze ubane na mubi cyane. Ubwo ndumva izo renge zawe zitari kuvamo, reka nanagucike bro. Mubi cyane nanjye nabishobora wa erega nawe Mary Bad nawe ndi umuntu woroshye. Undebe nabiyenze bro. Kamenegeje wa mu boss. Ako musore we bite byawo. Amazi yanjye kwiyajyana urajyana. Urubizi ko ari ukurya duke ukarenza urukombe rw'amazi. Reba, ubuzima bw'ubushomeri ndimo ndabona nazaba muto. Ahora n'icyo wa musore we. Ariko reka nkubwire. Kasoba kukwirata hose kukubeshya urabona nki? Nanjye ndi umusirimu. Urumva urabona ukuntu mbayeho. Ariko nabonaga uri umuturage mubi cyane kabisa. Reka ngenda sirimutse. Sha ngenda sirimutse gusa. Aje gusanga nyine nari narakwibeshyeho kabisa. Gusa ndimo ndabona nzisubira mu cyaro tu. Guki? Kubera iki se kandi? Nta kurya gucyo uri gatamani. No kumenya serviette. Ziba zahanagura amasahani nawe. Nyine uba ugomba kumera nkayihanagura amasahani yo muri resitora cyangwa muri hoteli. Ariko nta kundi. Tuzabaho n'abari uko tuzabaho tu. Ngiye kwisubira mu cyaro tu. Kuba ndi kumwe n'ababyeyi. Namenye kurira igikoko cyuzuye ibijumba n'ibishyimbo. None hano ni ukurirata. Ubushomeri ni fake. Arega burya ntiwagera ku cyiza utabanze guca mu kibi. Kuko byagenda kose umuntu azabaho. Ngaho rero maze nk'amezi nk'atanu we nirira gutya. Uretse ko nsubiye mu cyaro harabaye amagofwa. Ko maze imyaka 5 muri Kigali nijya gutya hari icyo mbaye. Wowe waramenyereye. Wowe se kuki utabimenyeye? Ntewe wabimenyeye. Ubuzima bwawe butandukanye n'ubwanjye. Njye gutya ntabwo nabishobora. Nubwo bivuze rero ngiye kuzamusigira da. Rero nko kurya umwuka. Hano kurabona ubuzima bumeze rero. Bibaye ngombwa twaba tujya rimwe ku munsi. Ariko niba biba byabaye ngombwa ko ibiryo tubibona tuzaba tujya kabiri da. Mu gihe twabibonye ni ukubitekera rimwe. Urumva? Uburyo tubirya saa sita na nijoro tukabiryaho. Urumva? Ariko ibiryo byasigaye mu isafuriya urabona ko ubuzima bwakomeye. Ibiryo byasigaye mu isafuriya ntagira usubira inyuma ngo ajye kubirya turabirya nijoro. Reka reka gute se kandi twongereho utundi. Reka ntabwo byashoboka. Ndariye cyane ndarigase. Twongereho utundi. He nabyo kongeraho ibindi. Menya ubuzima urimo wa musore. Twongereho utundi. Wamenye ubuzima urimo ariko. Amakanya ku bintu mba napanzeyo neza. Nari namenyeye kurya nkiyongeza nkaguruka ruko mazi. Iyo system yo kurya nk'inzege zatatse Uganda ntabwo. Oya uko ni ukuri gato. Oya. Noneho amaherezo ngiye kwisubira mu cyaro. Ndabona we biri kugenda byanga. Ubwo nyine wahisemo gusubira iwanyu. Ngiye gusubira mu cyaro yemwe ndi kumwe n'ababyeyi. Rero njyewe nizere ko ibyo twemeranyije ko ntabyo gusubira inyuma mu gufata ibiryo. Oya. Sibyo? Ubwo ni ibya nijoro. Yanusheho utundi mani. Ntabyo gushyiraho ibindi ariko. Yanusheho utundi. Wa musore we. Ngubona tuzashobokana koko. Menya aho turi ariko. Ibiryo turabirya nijoro. Aho fataho duke twongereho hano hasigaye utundi duke. Iryo ibyo ngibyo. Njyewe reka nifitiye ikiringi. Reka njye gucisha akaroso mu menyo. Urumva? Ubwo nyine tuzagusubira. Ariko nizere ko ntabyo gusubira inyuma. Numva nahaze ndajya kwiyongeza. Oya ntabyo kwiyongeza. Njyewe reka nsheshe akaroso mu menyo. Asemana. Ubwo uri kunziza iki ko mbona uje imico wagira ngo ababyeyi batubyaye inkomo. Uranziza iki? N'ubundi barese tukicara tukirira ko tutari bwamenye aho umwe yabicishije. Numvaga uburyo wambwiraga nkagira ngo wenda ugiye kubifata ubibike, kumbe nawe warushaka kugira ngo se wirire sha. Reka twicare twese twirire n'ubundi ntabwo turi bwamenye aho ariko. Abitonda. Ariko rero ariko aba witonze wikora gato mwereke. Reka tujye tuba abasirimu sha. Zana isahani hano dushyireho n'ubundi. Nsikari bigiye kurya ngiye ndabona umuginga nyatetse.